Umuntu abanza nasekemo kabisa, ariko Ntabwo tuyizi. Ariko agaca kabisa bitewe Abel n'ukuntu nkunda mumere inyama, mikoro. Najya ntwara inkoko kabisa, ewa. Abiru, mumere mikoro mubaze dusoze, kuko ndabona biryoshye kandi bihoraho. Abiru, baguhitishijemo ngo ube Imana cyangwa ube Satani, waba iki muri byose? Imana cyangwa Satani? Reka mubwize ukuri, nkurikije ibyanditswe cyangwa uko isi ndi. So, Imana ntabwo zaba ebyiri, ntabwo bishoboka. Naba mpanganye, njye naba Satani, narangiza nkazasaba Imana imbabazi nkasubira mu. Sibyo Nathan? Ndabeshya? Izina ry'Imana ni uko Imana ntabwo zaba ebyiri, ariko naba Satani nkasaba imbabazi. Impamvu eshatu Impamvu zigaragaza ko waba Satani. Ubu ukuntu naba Satani, njyewe Satani arya shope ase kutabyumva, njye naba Satani. Satani afite byinshi byose umuntu ashaka. Ashoboye muri iyi si. Satani afite amafaranga, Satani afite umunezero, Satani afite show zose dukeneye. Njye naba Satani, Imana nakumva igiye kurimbura isi nkahita nihana nkabwira kuko Imana ntabwo zaba ebyiri. Ni Imana ifuha, ni Imana igira iki, ni Imana ikunda, ni Imana y'imbabazi. Imana iriho, naba Satani. Waba iki se wowe wese? Waba iki? Nakubajije. Nawe uzapanga umunsi Wese umbaze. Ni abasatani, ntabwo nabi. Ntabwo naba Imana njyewe. Njye naba Satani nkazasaba imbabazi nkasubira mu ijoro. Habiru, Yo. muri iki kinyejana turimo, ukorera Satani cyangwa ukorera Imana? Mva mubwire ukuntu bimeze. Ntabwo icyo gisubizo. Icyo gisubizo, reka mubwize ukuri. Biragoye. Sha, abo bami bose banza mbakunda izina rya abo bantu ase. Reka ubwire kandi ni wawe urimo uraseka wese, ukorera nde? Njyewe se nakubajije ariko. Njyewe nkorera Imana cyangwa Satani? Iyi, nyine aka kanya nakubajije ni aho kugira ngo uguhitishijemo ngo ube Imana cyangwa Satani. Reka manye nsoze nyine, reka manye nsoze. Naguhitishijemo, ndakubaza nti baguhitishijemo ngo ube Imana cyangwa Satani, Aba Satani. waba iki? Uravuga ati waba Shetani. Nkihana, Ndongera ndakubaza ati nkasubira mu ijuru. Itonde, ndongera ndakubaza ati aka kanya ukorera Imana cyangwa ukorera Shatani? Aka kanya? Mm. Aka kanya twadukorera nde? Twe dukorera, sha, dukorera Imana. Nanjye ndifashe. Oya. Oya, naje hano, naje muri mission y'Imana, ariko ngeze ku isi, sha, mission irahinduka. Usanga haduye afite imbaraga. Sha, mission yarahindutse pe. Turayivangavanga. Izi mpamvu tuyivangavanga mission, uyu munsi ukorera Imana, ejo ugakorera Satani, ariko mu by'ukuri Satani Oya, ubwo bose- Satani. Njye ndimo kubaza Biru. Mva nkubwire ukuntu Niwe ndimo kukubaza, we wambwiye inyama uku. Wowe nkakubwira mama. Mva nkubwire rero, wamfasha iki kibazo twagifatana turi babiri. Njyewe mva nkubwire ukuntu game zimeze. Abiru, niwe nabajije. Imana na Satani bakorera nde? Ukorera nde? Hagiye bigera nka saa 2 ndi gukorera Imana, saa 3 kuzavuga ndi muri Satani, ariko nkurikije ibyanditswe hagiye kuva mu gisozo ya saa 3 mo nkorera Imana, saa 4, saa 5 nkaba ndi kwa Satani, kwa kane nkaba ndi hejuru nkihana, ariko nkunda Imana, nkunda Imana, nshaka gukorera Imana, ibyo Satani. Habiru, dusoza. Suhuza nk'abantu batatu dusoze, kuko ndabona biryoshye. Suhuza abantu batatu. Cyangwa abafana bawe batatu. Abantu nemera batatu. Nsoje umuntu bita aseka ari benshi, ndasuhuza ahubwo uketse umwe ngo abampemukiye n'abanshimishije. Reka nsuhuje abantu batatu nemera. Nsuhuje mama wanjye, nsuhuje bashiki banjye, nsuhuje na musaza wanjye na murumuna wanjye. Abafana bawe Ayo umusaza batatu. wawe, ayo umusaza wawe arekera. Aba ari umukobwa, aba ari umuhungu, ngo wowe ni mushiki wawe. Akuzaza. Wowe murumuna wawe. Abiru, ntacyo. Nsuhuje na Ntacyo. murumuna wanjye, nsuhuje mama wanjye, nsuhuje bashiki banjye, nsuhuje na murumuna wanjye. Na mushiki wawe. Na bashiki banjye n'abavuze man. Na murumuna wawe. Nsuhuje bashiki banjye. Yego. Nsuhuje mama wanjye, nsuhuje na murumuna wanjye. Gusuhuza ko bikomera. Na musaza wawe. Eh? Amasano aragoye. Nsuhuje hajye n'umutoza w'indamutsa, umusaidizi Jean Bosco Abiru. watunganyije amajwi y'amashusho, Yakobo Yase. Abiru, na musaza wawe uramusuhuje? Oya, ntawe. Oya, nsuhuje we wimvugira ibyo ntavuze. Nsuhuje mama wanjye, nsuhuje bashiki banjye, Na musaza wawe. murumuna wanjye. Twagiye ku bafana. Urabategurira iki? Abafana banjye ahantu hose muri, kugira ngo. Nagarutse, nari nakoze ibintu byinshi, nkora njya hirya no hino, ndagaruka. Ibyo mwamenye rero byose, mbabwira ngo aka kanya nicyo gihe cyo kugira mu ntize amatwi mu maso yanyu kandi mu nkunde. Nimbatenguha muzabinyakiye muri comment, mumbwire ati: "Nabyo ruhindura iki ngiki." Mbabwira ngo kandi mwe turi kumwe, bafana banjye, naje. Barabare nayo YouTube channel yawe ariko. Channel yanjye ni Napiru Comedy, nk'uko mubizi, Napiru Comedy. Bajye bakore subscribe, basharinge. Musharinge guhereje oya muritonze. Ejo ndabaha link, ndabasharinga link, mwese mukore sub, ubundi dutangirane bundi bushya. Mbabwira ngo aka kanya nagarutse. Bamwita Nadiru Comedy. Nagarutse. Ah, mpera mugenzi wawe. Cyane, urakoze cyane. Ngo umeze neza? Sha, ndashima Allah kabisa. Dusoza, sozanya inganzo yawe. Ni wowe mwari nahoraga ndota buri gihe, bucura mu bakobwa, wowe nkunda naruhuka. Mfata ikiganza mu rukundo twandika amateka, Romeo na Juliet babafate nk'ibihuha. Ijwi ryawe niyo ndirimbo nahwema kumva, nzagukunda iteka mpaka mpfuye nkajya mumva, kuko kugukunda izindi ibyo nkubwira ni ukuri, ntabwo ari igipindi, kuko kuva waza waminduriye ubuzima. Ni wowe umurikira niyo ndi mu mijima, nza kurinda amarira, nza kurwanirira, nakora icyo ari cyo cyose njye nagupfira. Uwampa nkakumira, nkarekera aho kurira, ibibazo nari mfite byose nkabikumira. Iyi ndirimbo yitwa "Uwampa nkakumira". Wampa nkakumira. Ariko Nabiru, ntabwo mbwiye ngo uririmba, ntabwo mbwiye ngo uririmba. Watubwiye ko uri umunyakomedi, nta dukubita agasitori tugasoza, agasitori gato. Wabwiye ko uri umunyakomedi gato katugejeje nko n'amasegonda 2. Yesu yabwiye nyina ngo byihorere.